President. Shyira hasi. Shyira hasi. Ntunyegere, ntunyegere, ni igisasu cyaduturikana turi babiri, ni igisasu. Uritonde, genda gake. Ariko wakwitonda, wakwitonda, wakwitonda. Ahubwo wowe ntusubire inyuma, ndakubwira ngo ntusubire inyuma, ni igisasu cyaduturikana turi babiri, ntusubire inyuma. Ngo nareba udutoki ni ikigoryi. Nahekanye ku kagori ngo ndi kurwana hasi, uri kujahe? Garuka hano, garuka hano. Izadukora amaderi tunyuze ku marembo ababikunze, izadukora amaderi wanyegeraho hano urwo rubuga. Urandeba ndagihekenya, reba inyuma se, komeza, ca hano, anyura hano kwanza cyangwa utimbure hasi, manura icyo kibundi. Ariko ugiye kurasana nawe, ugiye kurasana nawe, kimereze cyangwa gihekenya, gihekenya, mbwira njye ntabwo gihekenya wowe nande. Ngaje imbere rero nguyobora biriya bishyimbo byose mwasize mutogosheje byose, kiriya gisafuriya murakimenya igihe njyenyine, nta muntu n'umwe dusangiye. Ibijyanye n'iki? Ibyo ufite imbere. Ni agakasike. Eh? Umuta. Hari utwaguranye ngo niko gakomera. Ubwenge. Eh, yego. Karama. Eh, ndi kubyumva. Uri? Turi ku rugamba. Urajya kugamba. Utubuto. Urugamba. Umuntu inzara yarira mwica ngo ni uko mwari kurwana. Funga amenyo. Eh? Funga amenyo. Humura, humura, wowe nta muntu urakurasa mu mugongo nawe. Herekwa imiryango z'ikuzimu, muze tuje gusenga. Simbuka ja mu birere. Bro, bro, ngo ndi kumva ndi high, ndi kumva wagira ngo ndi byeri zangize. Yo, yo, yo. Bomboclaat inade. Mama. Tukazuzuriza kuri Bible, Bible. Sawa. Nuko Nebukadinezari arabwira Harmonize ati: Wa munayi kwangwaru. Sawa. Ansome mu Byahishuwe. Aha ho umuntu yahasoma. Ng'icyo gihe haduka ubutinganyi buriyane. Sawa. Birasobanye cyane, abukekwaho bikabije. Ariko menya muri kunyakura sha, muri kunyakura ba patoro. Sawa. Hwera hwere gusa. Sabi. Ibi ngibi. Koffi Olomide mu rwobo rw'intare, avuye muri Kongo aja mu rwobo rw'intare rwo muri Isiraheli. Sabe. Ako patron, byibuze ntaho wanyuba. Ni njyewe uri kubwira gutyo? Ntaho wapfa no gushyira mu gaciro, ntaho wapfa gushyiramo akantu k'icubahiro. Rwo numvaga ngo muri abasirikare. Mu basirikare ni uwe musirikare utagiraga discipline? Niba mu byo mwigaga nta kinyabupfura kibagamo, mubaga muri kwiga iki we? Sabe. Sabe. Ngo kandi Yago azaba umuhanzi. Nabyo si byari byaranditswe, mama data? Ako patron. Ndongera kuvuga. Niye ntakubashye wa mugabo, wampa agaciro ko nanjye nakaguhaye, eh? Cyangwa uri kugira ngo nje kuza nkagusimbukira nkagutera inkonji? Ntabyo nashobora. Wowe. Hwera hwere gusa. Sabe. Ni njyewe uri kumenyera? Ahubwo ziri kugira ngo hari si nk'ibi nasomyeho harira. Nawe uri uwacu, ufatagaho se? Eh. Kuko kantu ko ku mugongo gw'ingona. Eh? Akantu ko ku mugongo gw'ingona. Ibyo ni Uzi nawe uri kubona kino kiyaga n'abantu bari kuhatambuka bambaye udukariso. Wanyweye ibiki? Eh? Wanyweye ibiki? Ubu tugeze kuri level aho njyewe nawe dushobora kwicara tukaganira, ukambaza ibibazo nanjye nkakubaza ibindi. Umva rero, reka nkubwire, mwabipeti mwe muba muje vuba, mwebwe ntaho mwamenya ukuntu game zikinywaga, sibyo? Niba unashaka n'umuvuno, mbwira nkwereke aho bakanda ni buto pa muri Amerika. Uvuze? Bivuze ngo kuramo iyo meta urukundatira si biki, eh? Kugira ngo nuko ngo nje ngo nyiri ingaragu, ngo nyihwerahwera mu badamu, ngo ntazo gufata no kureka nico bagura kunkangisha. Mbese buri gihe uzaga wayindaritseho, wayinyeretse, nsabi dore impeta, nsabi dore impeta. Niteguye mu bushobozi Imana kuzakubyarira abana bose wumva ushaka, kuko ndagukunda, buri kintu nagukorera sinzagukundiraho undi muntu. John, ndi gusufferinga. John, naragusize mpera kuri zero. John, nta bupfura ugira, ni njyewe ubuzi. Ngo ndagukunda, ngo nzakubyarira abana 1000, ngo Yesu we, ngo ndagukunda. Nahise mbona ko Eva yakurikiyeho John amafaranga. Tugendeye ku biri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga, nta gitangaje ko kuba wabona Eva ejo bundi mubonye indege imugaruye mu Rwanda. Eva bahamwikorera da, bamugarura, bamushipinga bakamugarura. Amakimbirane yabo, ye n'umugabo we ntabwo yigize umugabo we ayavugaho. Eva niwe uyavuzeho, niwe warushije umugabo w'umunwa. Buriya kuva Eva yavuga, John akaba nta kintu aravuga, hariya bashobora kujya no mu rukiko, Eva bakamubonaho icyaha. Urambonera uyu Eva yari kuza akivuga ibibi. Hari igice Eva atatangaje. None se ubu ko yivugiye ngo nanjye ntabwo ndi shyashya, aha atari shyashya ko atahavuze? Buriya umuntu nakubwira ngo sindi shyashya, ukabona ntahereye ku ruhande atarimo shyashya, uhita umenya ko ibintu agiye kukubwira akubeshya. None se umaje kumbwira ngo ntabwo wari shyashya, uvuze amabi ya mugenzi wawe, wowe ayawe urayasize, urwo ruhande utarimo shyashya kutaruvuze? Rero niyo mpamvu ugiye biriya Eva yavuze sindi bubyemere, kuko John ashobora kuza hano yavuga ugapfuka amatwi iti Yesu we. Ubu John yafata amajwi nk'ariya, urumva amugaragaza nk'umugabo udashobotse, amugaragaza nk'umuntu udashobotse habe na gatoya, akayafata agaha girlfriend we. Ziriya ni kanuni zabo, ariya majwi nayo. Nyirasafari yagize ati mvira mu rugo, ati ndakwihanije, ndakwibujije, Ari mu Rwanda John, tumuhamagare twumve. John. Hello? Slim Jesus. Yes, reka mbahereze ikaze bakunzi bacu, mbasuze, mbifurize kugubwa neza aho muri mwese impande n'impande zitandukanye z'igihugu. Turi itariki ya 1 z'ukwa 8. Ego Kigali, uzi ko umwaka warangiye we? Ejo bundi dutangiye umwaka, none urashize. Uyu ni umunsi rero w'aba ngo w'aba girlfriend n'aba boyfriend.